buriya perezida nubundi abari umwami ego buriya perezida abari umwami kuko buryo aba afite inshingano zikomeye zo kurebera igihugu n'abaturage be ariko nanone narimo nje nkubwira nyine message none hapa imanutse n'ubu hano mu kiganiro genda ushire umwami message imana ubwayo yategura avuza ati ku mipaka mbonye abamarayika bahazengurutse bagize gute kugira ngo barinde urwanda kugira ngo barinde urwanda ejo bundi tubona abantu barigaragambye ariko buriye hari iminsi ishizira ibyo bintu wenda tubi iminsi ishize ninge iminsi wenda nabihere witegeko n'imana cyo igihe kiba cyageze ngo mbivuge ariko icyo navuga nyine muri ibi bihugu bisanzwe bitwegereye hagiye kuzabaho umwami yakagombye kugira amakuru amenya biturutse ku hanuzi kandi akay mu kuyikorera kwacu intego yacu ya mbere no gufasha abantu bakamenya amakuru avuye kuri yo nka gisekedi rero ni ibintu bisanzwe kuba agiye kuzavaho ntekereza yuko kandi buriya mpanura ibintu nseka mvuga ibintu nseka ariko kuko ibintu nge mvuga ni ibintu bindimo nge hari nge njya ntekereza ko ndimwe mu buhanuzi gusa kuko mba numva imana uburyo ubona zavaho ate mba kuvaho kwiwe kuva uko azavaho ntago ari byo bintu nshaka gutindaho no gusobanuraho details anese ki imana ariyo ikenyiruza abami gakenyeza abandi imana isho ishobora gu irimika ishyira umuntu ku bwami ishyira umuntu ku ngoma igakumukura igashyira hundi ubona ko niba giseke dashyigikiwe na Putin ubwo bose bari mu gatebo kamwe nyine n'abantu bombi ubwo ibihe byabo barimo bihe bya nyuma ubwo ngubwo bombi na yagiye ivuga kuri iki gihugu n'amasezerano arimo arasohora kuko buriya nkunze kugenda mbivuga burya iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite amasezerano akomeye iriya nama rero nayo ni igiye kuba igomezi kugaye hamagara abo bahanuzi bazo bazaha baze hano tuvugane baze tuvugane kwemeza imana imwe yo gusengwa mu gihugu ni iyi mu gihugu wa ntiyari yivanze muri politique yatanze inama muri politique yatanze inama muri politique irembo ryera tv irembo ryera tv twagiye ndagira ngo nongere mbasuhuze shuti bakunze birembo ryera mbifuriza umugisha w'Imana mbifuriza kugomeza kugira impagarike n'ubugingo ni wa mwanya rero nk'uyu ngwi twinjira mu kiganiro tukaganira tugasesengura ariko kandi turi muri cya kiganiro kitwa imboni y'umuhanuzi umuhanuzi ni umuhanuzi ureba kure ni umuntu ubona iby'abandi batabona akumva iby'abantu batumva wowe udukurikiye uri muri Amerika wowe udukurikiye kandi uri ku mugabane w'Uburayi uri muri Afrika ndetse muri bihugu bidukikije hari abantu bari hano za Bujumbura hari n'abandi hano za Congo za Masisi warikare ndetse n'ahangaha rwose aha hirya hangaha rwose za Bukavugoma mwese reka namwe tubasuhuze tubifurize kugomeza kugira namwe amahoro kandi no kwitwara neza mu gihe gisa nk'iki hanyuma reka none tunabwire n'abantu bari hano za Uganda ndetse tunahikaze n'abashyitsi barimo baza kudusura urujya n'uruza ku gihugu cy'u Rwanda byamaze kugaragara rwose ko igihugu cyacu ari ubutaka bwa Isirayeli neza neza Imana yahashyize icyicaro ku buryo bukomeye niyo mpamvu ari ibintu byiza reka nkwibutse wowe udukunda kandi watwemeye ukaduhitamo ugahitamo irembo ryera ukomeze kugira ubuzima bwuzuye ariko si cyo gusa kora subscribe ukore comment kuri iki kiganiro kandi ukore ibintu by'imbaraga Imana iguhezagire inkunga y'amasengesho yawe irakenewe kandi nawe turakuzirikana turi kumwe n'umuhanuzi rero ukomeye nk'uko mubizi kumubona ntibyoroshye esa naho mu profise muri iyi minsi kuko afite ingendo nyinshi zo kujya mu bihugu bikomakomeye ndakerekereza ko visa arazicaranye ariko ntagahe yaduhaye kugira ngo atubwire ibintu amaranye imyaka myinshi n'iminsi myinshi kuko yari amaze igihe mu masengesho arimo asenga Imana avugana n'Imana kandi Imana yamuhishuriye
ikintu gikomeye muri bihugu by'ibiyaga bigari. Hari ibintu bigiye kuhaba, hari ibintu Imana igiye gukora bikomeye. Niyo mpamvu tukurarika uze kubana natwe muri iki kiganiro, ntutinde kandi ube hafi yacu. Ntidutinze, nagira ngo n'ubundi tumuhe umwanya nyakubahwa prophète, akaba umuhanuzi rwose ukomeye, urumuhanuzi navangura umuhanuzi mukuru, kuko uhanuye igihe kinini. Uhanuye igihe kinini mu by'ukuri, kandi nkuzi kera. Kandi ikintu nashimye nuko ibyo wagiye uhanura byose twagiye tubyisangamo. Wahanuye muri bibiri uvuga umuntu uza perezida akayobora iki gihugu. Uza guhanura ibintu bikomeye muri 2008. Uza kuvuga ibindi bintu bikomeye bijyanye no ku matorero n'itorero, n'ibintu bizanyura n'umuyaga uzanyura mu matorero. Ibyo byose amaso yanjye yarabibonye. Nkwemera nk'umuhanuzi mukuru, kuko wagiye uvuga mu gihe abantu basaga naho bacecetse. Turagusuye nk'irembo ryera, ariko muri iki kiganiro cy'imboni y'umuhanuzi hari ijisho ubireberamo, hari ijwi ubyumviramo. Mbere ko twinjira muri uwo mwanya, ndagira ngo n'ubundi mubanze musuhuze abakurikiye. Imana ishimwe. Nongeye kubasuhuza abakunzi b'irembo ryera, amahoro y'Imana be muri mwe. Ari abantu benshi mwanyandikiye muri hirya no hino, hari abanyandikiye muri Australia, Imana ibahe umugisha. Hari n'abanyandikiye muri Amerika mwese, Imana ibahe umugisha. Abakunzi b'irembo ryera, Imana ibahe umugisha. Nkuko bisanzwe n'ubundi amazina bisanzwe ni Enoke Sibomana, umenyerewe kuri Prophète Enoch. Ndabizi neza ko Imana igiye gukomeza gukora imirimo ikomeye nk'uko Imana n'ubundi na mbere hose yagiye ibigambirira. Imana kuyimenya no gukora ubushake bwayo kuri twe, nicyo kintu Imana yadushyiriyeho, gukomeza kwita ku bantu b'Imana, gukora inshingano zishingiye mu gukomeza guhesha izina ry'Imana icyubahiro. Cyprien, ndongeye ndanezerewe cyane ko Imana iduhaye andi mahirwe nanone nk'aya yo kugera ku irembo ryera n'umugisha. Imana ibahe umugisha cyane. Amen. Turanezerewe cyane kabisa. Nyakubahwa prophète, turanezerewe natwe kuba mutwemereye kuduha uyu mwanya, ndetse mukaba munawuhaye n'abantu bose bari ku isi badukurikiye hirya no hino. Turi mu kiganiro imboni y'umuhanuzi. Imboni y'umuhanuzi. Iyo tuvuze imboni y'umuhanuzi wumva iki nkawe? Ubundi mbyumva mu buryo bukomeye, kuko ntasigeze ibaho idafite umuhanuzi. Uretse ko hari ibihe byagiye bibaho abantu bamwe na bamwe bagahishwa kumenya ko kumenya agaciro k'umuhanuzi, ko umuhanuzi iyo hariho kuvuga umuhanuzi cyangwa se imboni y'umuhanuzi. Ubundi umuhanuzi ni umuntu uba ufite kureba ibintu mu buryo bumwe ndetse n'ubundi. Umuhanuzi ashobora kurebera mu mwuka akumva akamenya ibihari. Umuhanuzi ni umuntu ushobora guhuza iminsi ndetse agahuza n'ibihe, ndetse byose akabihuriza mu ki, mu kumenya ikiriho n'ikigiye gukurikira. Iyo rero numva imboni y'umuhanuzi, mbibara ko ni umuntu uri imbere intambwe nyinshi mu mwuka, mu kuzanira amakuru abantu baba batazi. Kuko isi y'umwuka irimo ibirere byinshi, irimo ibintu byinshi bitandukanye. Niyo mpamvu buri muntu wese ahava akagera, biba ari ngombwa ko buri wese akenera iki? Umuhanuzi. Kuko hatabonetse umuhanuzi, ni ibintu biba bigoye kugira ngo abantu bagire ibintu bamenya bivuye ku Mana. Kuko hagati y'Imana natwe abantu yahashyize ikintu gikomeye. Yesu mukuza kwe yaje ku mpamvu zo kugira ngo tumenye ko hari umufasha uzaza, ari we Mwuka Wera. Uwo Mwuka rero w'Imana akenshi na mbere hose abahanuzi bakira Umwuka yabazagaho, ariko abubu
umwuka w'Imana adutuyemo Imana ihimbazwe imboni rero y'umuhanuzi umuhanuzi abafite amakuru ava ku Mana kandi abahanuzi bo bahindura nibihe Imana ishimwe kuko Imana ishaka kugira ibintu byinshi ikora ku isi ikoresha abahanuzi numva rero muri make imboni y'umuhanuzi nijisho rireba kure nijisho riba rishobora kureba ibintu abandi bantu batareba ndetse hakaba no kumva ibintu abantu bigoye ko bashobora bo kumva umuhanuzi warabyumva umuhanuzi warabibona ari nayo mpamvu nyine umuhanuzi abahanuzi bagira uruhari runini mu kuzana amahoro ku isi bagira uruhari runini no muguba abana teza isi ibyago kuko ibyo byose ni ibintu nubasha wabushingiye baduhabwa bishingiye mu ijambo ry'Imana tugarutse gato ya nyakoha profete mu kiganiro imboni y'umuhanuzi nini imikoranire y'umuhanuzi n'umwami iteye ite n'uburyo ni gute bahura bagahuza baka umwami n'umuhanuzi kuko abo bantu n'abantu bari connecte ubundi mwitangira ry'ibintu byose ibintu byose bigira inzego Imana yashyizeho urwego rw'abami ariko ishyiraho n'urwego rw'abahanuzi no kuvuga ngo yurebye urwo rwego uburyo umuhanuzi n'umwami babashobora kugira imikoranire hariho abami bashobora kumvira Imana biciye mu bahanuzi ariko hari n'abami bashobora kugoma ntibumve ibyo ndibaza ko byumvikana cyane ariko ubundi umuhanuzi n'umwami ubundi umwami aba yakagombye kumenya makuru biturutse ku muhanuzi cyane kuko uru rwego rw'abami n'abahanuzi ni inzego zimaze imyaka myinshi kuva mu itangira ry'iremwa ry'isi Imana yari yarashyizeho izo nzego n'urundi rwego rwa gatatu hariho umwami agomba kuba hariho umwami akaba hariho umutambyi umuhanuzi ariko iyo urebye muri ibi bihe usanga hariho abami muri ibi bihe bo bigoye ko bashobora gukomeza guha agaciro abahanuzi kubera ko wenda batarumva neza umumaro w'umuhanuzi ku isi ndetse n'impamvu uyu mwuka w'Imana agihara gikorera mu bantu bera muri make rero imikoranire y'umwami n'umuhanuzi bakagombye kubara abantu buzuzanya kuko umwami yakagombye kugira amakuru amenya biturutse ku buhanuzi kandi akayubaha kandi umuhanuzi agahabwa agaciro kuko abahanuzi iyo yubirebye muri iyi minsi turimo turanyuramo usanga barateshejwe agaciro cyane ariko nanone bikaba bishingiye ku kuba hari abahanuzi benshi bagiye bibagirwa abo bari bo bagiye bibagirwa isoko bavomamo imbaraga noneho ntibashobora gukomeza kuba mu mwanya mwiza wo gukomeza guhesha iki Imana icyubahiro bikaba byatuma n'abami batabumva cyangwa bashobora no kuvuga abahanuzi bacuwa no kuvuga n'ibintu ntibizabe ariko muri ibi bihe dukeneye abahanuzi ba precise abahanuzi bavuga ibintu bikaba yes bavuga ibintu bikaba abantu bakabibona bakamenya ngo hari umuhanuzi wari wahanuye ibi bintu cyane n'umwami n'amakuru ya mugeraho akavuga ariko mu gihugu cyanjye hari umuhanuzi buriya na mbere hose uribuka nka Elisa n'umwe mu bantu bamenyaga amakuru y'ubumana yihishe bikaba ngombwa ko yohereza message ikagira ibwami oya ndagira ngo ubwire ko umuhanuzi bita Eliya na Elisa bafashije urwego rw'iperereza rw'igihugu mu kumenya amakuru ashobora kuba yakwangiza igihugu akukanagira ngo utakibagire mu by'ukuri ubundi abahanuzi n'abantu b'ingenzi n'abantu isi ikeneye n'abantu uretse ko nyine muri ibi bihe habayeho ikibazo mu bahanuzi habayeho ikibazo ntekereza ko ari uburyo bwo kudahabwa agaciro gakwiye ukabona ko hari abantu benshi bagiye bagira ibikomere ariko ibyo bikomere bakaba baragiye babiterwa n'iki n'abantu kuko muri ibi bihe yubireba neza usanga bigoye kugira ngo abantu babana n'Imana cyangwa se abakozi b'Imana abahanuzi ni ibintu bigoye kugira ngo wumve ko bateranye ngo bahugurane cyangwa se wenda nk'impuguru z'abahanuzi bumve zihari kubera iki
abahanuzi benshi muri bihusanga barabaye banyamwigendaho ku mpamvu z'uko no mu matorero bagiye babamo bagiye bakomeretswa cyane ubona ko no mu matorero n'urwego rusa naho rwagiye rusubizwa inyuma rutagira uhabwa agaciro reka ngaruka gato muri iki kiganiro shuti mudukurikiye muri ku irembo ryera kandi ijwi muri kumva ni Cyprien Hakizimana kuri kamera turi kumwe na Shema Patrick hanyuma ndashaka kubaza iki kibazo umutambyi n'umuhanuzi muri iyi minsi bakoranye bate umutambyi n'umuhanuzi muri bibi ntago bahuje umutambyi ushobora kurema ingaruka mu bihugu barimo abatambyi muri ibi bihe birundanyirijeho ibintu byose kuruta uko bakibuka ku muhanuzi ahari kandi ari mu bana ari mu rwego rukomeye rw'ingenzi ku mana no gufasha n'urwego imana yemera n'urwego imana yemera n'urwego imana inyuzamo umuyoboro ariko iyo bireba umutambyi n'umuhanuzi kuko buri umutambyi akunze gukorera mu mavuta ya hahise noneho umuhanuzi we no abahanuzi dukora live kuko buri mwanya ibirimo biraba kuko buri mwanya imana biroroshye kituganiriza ikaduha makuru ariko kubera ko abatambyi bo muri ibi bihe bisa naho barwanyije n'abahanuzi cyane barabarwanya ariko nta kindi gituma babarwanya nuko abahanuzi bo twebwe turahari mu yandi magambo duhari nk'abantu bagomba gukomeza kumenya makuru ava ku mana ariko ubona ko abatambyi birundanyirijeho ibintu byose yurebye umwanya agaciro cyangwa se kumuhanuzi imbere y'umutambyi ubona umutambyi ibyo bintu wapi ntago babyumva nizo ntambara ubuzina hari ari nayo mpamvu ubona ko akomeje kubaho ibintu byinshi abantu badahurizaho ni nayo mpamvu ubona hagenda habaho imvururu nyinshi mu matorero kudahuza abantu bagenda bacikamwe ibice sinzi nimba ubibona buri imana ntago yungukira mu bwinshi bw'amadini sinzi nimba ubibona bene data namwe mujye mugerageza mu birebe ntabwo imana yungukira mu gushingwa kw'amadini menshi kubera ko icy'ingenzi abantu baba bagomba gusa naho bitaho ni ugukora ubushake bw'imana ariko bakabukora batagamije iki inyungu ahubwo bakabukora bagamije inyungu ishingiye ku kuba abantu bamenye iki imana ariko wari mumbaza ku mutambyi ndetse n'umuhanuzi nakubwiye ngo urwo rwego rw'abahanuzi imbere y'abatambyi abatambyi bakoze amakosa akomeye bagiye bakora amakosa akomeye kuko ntago bagishoboye guhagarara neza ngo bahe agaciro abahanuzi banamenye ko ari abantu mu iremwa mu itangira ry'ibintu ari abantu nyine bari aho ngaho kandi ari urwego imana igize ute yemera niyo mpamvu ubona abahanuzi benshi ari abakene nubahaye ituro byoroshye kugira ngo ajye kubasakuriza no kuvuga amagambo menshi ngo yafashije reka reka abantu bakwiriye guhindura imyumvire yabo kuko buriya na mbere hose buriya nta n'umuntu byabaga byoroshye ko ahura n'umuhanuzi nta turo afite ariko biroroshye kugira ngo uhure n'abantu barenga 50 cyangwa 100 bose baje imbokoboko nta n'ikintu na kimwe bazanye ariko wibuke ubwo indogobe zakishe zari zamaze kuzimira uwitwa Sawuli yabajije umugaragu waramubaza ntari kubundi bite nta kintu na gitoya dufite nta turo na ritoya dufite nta bamenye uri hafa aha ngaha nta muhanuzi uri hafa aha ndavuga ntari karahari Samweli arahari Samweli arahari ndese niki dufite twashyira Samweli buriya hari n'abantu benshi muri ibi bihe birirwa bavuga ngo abahanuzi wenda bagiye babahanurira ibintu ntibibi ariko abo bantu abo bakristo baragize uruhare mu kuba barabujije aya masezerano gusohora kubera iki hari abantu baza ku mana cyangwa baza mu butunzi bw'imana bameze nk'abiba ariko iby'imana ntabwo byibwa kandi iby'imana birya barambije barambiwe bamaze kugira ute bamaze kugenda wibuke ko umugaragu wa Sawuli yaramubwiye ngo hari hara niba ari amadenariyo niba ari amasheke sinibuka neza ibihumbi bibiri aramugani niyo yonyine ahari ariko nubwo ariyo yonyine ahari akaba ariyo dufite mu yandi magambo yaza kugirana menshi kurutaho yashoboraga kuyashyira Samweli nk'ituro noneho waramubwira uti naya yonyine tuyashyire Samweli tumugishirizemo witeka iki inama
bageze kwa Samweli, Samweli ngahita ategekwa kwegura iki kwegura imperezo imperezo yuzuye amavuta abwira Sawuli aramubwira ngo uririrwa ugira ibibazo bishingiye ku by'indogobe ubundi bya Isiraheli byose bibikiwe ndeko bibikiwe wowe ariko yamushyiriye iki yamushyiriye ituro ikibabaje muri ibi bihe abatambyi nibo baturisha bonyine nyine bakumva ko amaturo nibo bayaremewe nibo baremewe kuyarya ariko Imana burya nubundi ntabwo irya irira mu bantu bayo kandi burya sipiri umuntu wese ukora umurimo w'Imana abakwiriye guhabwa agaciro mbona n'abaririmbyi hari ikintu bakagombye ku kujya baronka kuko umurimo bakora ariko uzasanga iyo birebye neza iyo birebye muri bibi usanga abatambyi baragiye bakora amakosa cyane akomeye akaba ari nayo mpamvu nge numva ko hari ibintu bikwiriye kugira ute bikwiriye guhinduka kugira ngo twongere tugaruke kuri wa mwimerere wo gukomeza kugendera ku mahame y'ubumana ndetse kandi hatariho ikintu cy'uburiganya kuko muri bibi warabibonye muri bibi he biroroshye ko aba pasiteri barwanira ku ruhimbi wagiye ubibona warabibonye ko mu rusengero ushobora kwicara n'umuntu ariko ariwe mwanzi wawe wa mbere uri ku buzima bwawe ugahagarara hariya cyangwa ukicara nka hariya ariko bikaba byoroshye ko abanzi bari ku buzima bwawe ari abantu bene so mwakagombye kuba muhuje mu buryo bwo kwizera kubera ko muri ibi bihe hari ibintu byinshi abantu bakwiriye guhindura hari ibintu byinshi abantu bakwiriye guhindura ariko muri make muri ibi bihe abahanuzi barababaye cyane barababaye cyane kuko ndimo ndabikubwira bene data turimo turabiganiraho ibi bintu ariko twakagombye kugira indi myumvire ndetse kandi tugakomeza gukora iby'Imana igize ute ishaka urugero muri iyi minsi Imana hari ibintu byinshi irimo iragenda yerekana irimo iragenda igaragaza buriya hari n'ibihe ushobora guhura n'abantu mukanasengana Imana igakura n'imirimo ariko ntibazigere bakubwira ko hari ikintu cyabaye ibyo ni ibintu uribaza ibyo bintu ni ukuvuga ngo iteka ryose niba wowe uri profete uri umuhanuzi ukabusenga ari ibyifuzo wakira by'abantu banyuranye bakagombye niba banatabawe bakagombye kugwa temonyaje uti rwose Imana yakoze imirimo utuwemo n'umwuka w'Imana n'umwuka abadayimoni winjiye udashima wo kutamenya agaciro k'iby'Imana yakoze ni imbaraga z'abadayimoni zahumye abantu amaso ndetse zinica amaso yo kwizera yo kureba kure aho tutatinze tugaruke mu kiganiro imboni y'umuhanuzi ugize gutyo ejo bundi urahanuye uravuze ati ku mipaka mbonye abamarayika bahazengurutse bagize gute kugira ngo barinde u Rwanda ejo bundi tubona abantu barigaragambye ariko buriye hari iminsi ishizira ibyo bintu wenda tubiye ni nk'iminsi wenda n'umunsi wa karindwi mu bintu birindwi wavuze byagize byari bikaze ibya mbere ndibaza ko abantu babibonye hari n'abantu bampamagaye bari hirya no hino harabampamagaye bari muri Amerika bampamagaye bari hirya no hino mu bihugu byinshi bambwira uti ibintu wavuze ngo byabaye ngiro nta n'ugomba mbizi kuko urumva umurimo wanjye ni uguhanura kandi numva guhanura nkwiriye kuguma mpanura Imana ishimwe cyane n'umurimo nkunda kandi numva mbyishimira ko Imana yashyizeho nk'umuhanuzi mbo ariko nanone nesezwa cyane no kumva ibintu tuvuga biba bisohora kuko muri ibi bihe usanga dufite abahanuzi usanga bavuga ibintu bagenekereza badapresisa ariko dukeneye abantu bapresisa bakarasa bakavuga ibintu ibyo bintu koko bikaba nimumbwira ati rero mu bintu birindwi bimwe biba birasohoye ibyantunguye cyane nanjye byantunguye ariko nanone byangaragarije ko
nyina bamarayika barahari kuko nawe wabibonye harya uri urampaka numpaka meze ntago bizi ariko wasa kureba kuri YouTube ukareba ariko nange nabibonye nabibonye abantu benshi ariko nkabona nyina bamarayika ko bahari barimo barinda buriya rimwe na rimwe akenshi abantu bakwiriye kujya bemera ko Imana ikorana n'abantu ndetse kandi noneho nibaza ko ibi bihe birasohoye kugira ngo noneho izina ry'abakozi izina abakozi b'Imana bakurweho igitutsi n'igisuzuguriro ni ukuvuga ngo Imana irimo irashungura irashaka gukwa n'abakozi bazima ndetse no guhesha agaciro abakozi bayo mu by'ukuri ndibaza ko iri ari imipaka yo muri Congo ya igabanya wenda u Rwanda na Congo ni ariko uribuka ko muri message twakoranye hari niyobokamana ndibaza twari niho hari buri butumwa niyobokamana ndibaza noneho biriya ni kimenyetso gikomeye Imana yagaragarisha abanyarwanda ko bakwiriye ahubwo no kurushaho kuyegera kuko hari n'amabanga menshi hari n'ibintu byinshi ntekereza ko abantu batazi bakagombye kumenya ariko bakabimenya biciye kuko bari kumwe n'abaprofete n'abahanuzi none urabona turi kwerekeza he ibi mu byukuri abantu bagize ubwo babahiye ubwoba bari kuvuga bati nubwo abamarayika bahagize ibyaha by'abari mu isi byaza gutuma bigendera rero bagikogo bari bagakomeza akazi bara abamarayika ndabonye ni benshi barenga ibihumbi bitatu bamarayika bari kuri buri mupaka ni benshi cyane kandi icyo biri icyo biba bigaragaza byakagombye kubera abantu akarorero byakagombye kubera abantu ikimenyetso gusa ko Imana nyine ibereye maso iki ibereye maso abanyarwanda icyo ni ikintu babonye ariko hari n'ibindi bagomba kubona kuko Imana yari irahiye iravuga ngo nta jambo rituka mu kanwa k'abahanuzi rivuye ku Mana rizijya rigwa hasi muri ibi bihe nagiye nakira message z'abantu benshi batandukanye ariko babanyabwoba bataragira ku rwego rwo gushobora kumva iby'Imana ivuga ngende umuntu uriho mu buryo bw'imitekerereze yanjye n'imibanire yanjye n'Imana ndi umuntu uriho ariko mpora niteguye no gupfa kandi nkabamba niteguye gupfira ibintu navuze cyangwa se Imana yampaye kuvuga kuko nge yo mvuga nk'ibintu cyangwa se Imana impaye gutanga message ndi umuntu udatinya utagira ubwoba mu gihe cyose namenye ko Imana twaganiriye iguhaye nk'ubutumwa ujyana ku mwami ukomeye w'igihugu bo ariko nanone se abami n'abantu beza ahubwo hari nk'abantu batoya mu myumvire mu buryo bw'imyizerere n'imitekerereze batarashobora kugira ku rwego Imana yabatuma ku mwami ariko ngiye nk'ubu kumpa message y'umwami n'ibintu bisanzwe n'uguhita nyimushyira kuko uwo mwami cyangwa se wenda tuvuge umwami ni umwami afite ahayoboye ariko ngiye ubwami nkorera ubwami bw'ubumana ngiye nkorera ni ukuvuga ngo ako kabara akantu gatoya mu bwami Imana itwaye ntago rero natinya kujya gushyira message umwami Imana yabwiye utigenda utange message ku mwami ubu ngubu ubona umwami ni umuperezida buriya perezida n'ubundi abari umwami ego buriya perezida abari umwami kuko burya ba afite inshingano zikomeye zo kurebera igihugu n'abaturage be ariko nanone narimo nge nkubwira nyine message none hapa imanutse n'ubu hano mu kiganiro genda ushire umwami message Imana ubwayo yategura inzira yashyiraho uburyo bwo kugira ngo umwami message yimugereho yego kandi si rimwe ni na kenshi Imana yagiye intuma ku bantu bameze gutyo kandi nkabashyira message yabo ndetse kandi bakayakira n'Imana igakora imirimo ubu rero nyine urumva nge mpora niteguye igihe cyose mpora niteguye niba hari message imanutse bitewe nabireba ngomba kuyibagezaho mpfa kuba nahawe itegeko na data uri mu ijuru unkoresha kuko Imana niyo ubwayo nge tubana niyo nge nkorera niyi mpemba niyi nyitaho niyi rwana intambara zanjye no kuvuga ngo rero ubwami bw'Imana ntabwo ubwami bw'Imana bwantuma ku bantu bano basanzwe bari mu isi mu bwami Imana itwaye ngo nanirwe kubashyira ubutumwa kuko buri muntu wese abakeneye nta muntu n'umwe ku isi aba umwami
abe ibikomangoma abe nde buri muntu wese abafite ikibazo kirebana na hazaza ngire nk'umuntu wagiye ukunda guhanurira abaperezida b'u Burundi cyane yego ubu uyu munsi imana iguhaye ubutumwa kuri perezida w'u Burundi babujyanayo eh nabo umushyira kubera yuko umuntu wese uriho umuntu wese uriho yakagombye ubundi kubaho munsi y'itegeko ry'Imana niba Imana ivuze Imana yavuze nta n'umuntu kandi utakwiriye guhinda umuntu ni ishuri rwagize kuri uriya mu president awa hehe Burundi bon we ntago nonana nshaka kumuvugaho ari ibintu byinshi kirimo ndakurikirana mu isi y'umwuka wenda nimbeherere uburenganzira nzabivuka ariko ibyakise kedora yo gise kedi nyine byo narabisobanuye ahubwo abantu bo ni babitegereze ko nta nubwo bizatinda kandi nabwo Imana ifite umwanya wo kutubwira ibintu bitazaba kuko umwanya Imana ntago ibufite ahubwo Imana iyo mu kuyikorera kwacu intego yacu ya mbere ni ugufasha abantu bakamenya amakuru avuye kuri yo nka gisekedi rero ni ibintu bisanzwe kuba agiye kuzavaho ntekereza yuko kandi buriya mpanura ibintu nseka mvuga ibintu nseka ariko kuko ibintu nge mvuga ni ibintu bindimo nge hari nge njya ntekereza ko ndimwe mu buhanuzi gusa kuko mba numva Imana uburyo nazavaho ate mbo kuvaho kwiwe kuva uko azavaho ntago ari byo bintu nshaka gutindaho no gusobanuraho details zabyo ariko ikintu kingenzi nuko nyine azavaho kandi nyuma yo kuvaho kwiwe azabaho ikindi gihe konga izamera nkaho itekanye ni guteza umuraba se Sipiriye rwose none se ko Imana ariyo ikenyuruza abami igakenyeza abandi Imana ishobora irimika ishyira umuntu ku bwami ishyira umuntu ku ngoma igamukura igashyiraho undi ishobora gushyiraho umuntu akamaraho igihe gitoya iyo kubwa inyungu zayo wigeze ubibona muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika warabibonye Donald Trump uburyo yamaze igihe gitoya si imyaka ine gusa we yashakaga gukomeza ariko buriya muri gahunda y'Imana ntago byari gukunda rero hari abantu Imana ishobora gushyiraho ku buyobozi kuko Imana niyo yimika kandi ninayikura ku ngoma burya niyo ibigira mu ruhare none se ko kuri gisekedi rero ni ibintu bisanzwe kuba none se ngo ko butina mushyigikiye bo ibya Putin ubona ko we ubwe ntabwo ashaka kugendera ubona ko niba gisekedi ashyigikiwe na Putin ubwo bose bari mu gatebo kamwe nyine n'abantu bombi ubwo ibihe byabo barimo bihe bya nyuma ubwo ngubwo bombi mu by'ukuri ibihugu bidukikije urabizi buri gihugu cyose wagiye ukigira wihishurirwa ni rihe yishurirwa wagize ku gihugu cya Uganda ku gihugu cya Tanzania ku Burundi hanyuma turaza kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda uyu munsi dufite kandi ari naho hari icyicaro cy'abahanuzi ari naho Imana yicaye erega reka tuvuge ubundi abanyarwanda kera bajyaga bavuga ngo yirirwa ahandi yarangiza igataha mu Rwanda kandi umuntu ntago ajya agaciro aho yirirwa hagacira harara icyumba cy'umuntu kirubaho mu Rwanda ni icyumba cy'Imana ya ni byiza cyane ayiri umuhanuzi uri umuhanuzi ubundi abahanuzi baba bafite network ikomeye ahubwo ishobora kureba no ku isi yose iyerekwa ryanjye ntago nyantekereza ko rigarukira hano bisanzwe kuko amakuru mpabwa n'Imana arakomeye cyane uribaza wenda nko ku Bagande bisanzwe Uganda cyangwa wenda Tanzania muri aka karere turimo ka East Africa ikiriho reka mbi se naho mbihuriza hamwe
muri aka karere ka East Africa giye kuzabaho ibihe by'ububyutse kuko abantu benshi muri East Africa bamaze iminsi basa naho basinziriye bari mu gahuke ari nayo mpamvu hagiye habaho mu bantu benshi gucika intege ntibashobore kugumana ubusabane hagati yabo n'Imana muri Tanzania abantu benshi abakozi b'Imana bahari cyangwa se muri Uganda cyangwa se n'ahandi no muri Congo no muri Kenya no mu Burundi ubona ko muri ibi bihe abantu benshi kubera ko gusenga byabananiye basigaye bitabaza izindi imbaraga z'umwijima kandi maze ibihe mbivuga ko hari ibihe bigiye kuzabaho Imana igatangira noneho gukora mu buryo bweruye mu buryo bugaragara kugira ngo noneho iki kintu cy'umwuka mubi ugenda ukorera mu bantu kuko ubona abantu benshi muri ibyo bihugu turimo turavuga benshi bagiye bacisha kugira ngo barunke imbaraga ndetse kandi iyo ureba usanga muri uko gucisha ngo baronke imbaraga usanga hari uburyo abo bantu byagiye nyine bibatandukanya n'iki n'Imana hakaboneka noneho umwuka wo kunanirwa no gucika intege kw'abantu ariko muri East Africa giye kuzabaho ububyutse bukomeye ndetse bushobora no kuzataka isi yose bukagenda bugafata isi yose kandi ubwo bubyutse bugomba no guhera mu Rwanda Imana ishimwe amen Imana ishimwe cyane ni yo mpamvu rero iyo Imana itugaragariza iyo tuganira nayo ikagira ibintu itubwira hano ku isi bisanzwe cyangwa se mu bihugu bitandukanye hari ibyo Imana itubwira ndetse tukaba tubiza ariko ikaduha amategeko yandi tukaba tutaremererwa kubivugaho muri make rero hari nk'ibyo Imana yambwiye ntarashobora kuvuga nkirimo ndasengera bimaze nk'imyaka ahubwo ni nk'itanu nkirimo ndabikurikirana kandi kugira ngo nzarindire igihe cyo kuzabisobanura muri ibintu byinshi mvuga cyangwa se nsobanura cyangwa mbwira abantu mba nabiherewe itegeko n'Imana cyo igihe kiba cyageze ngo mbivuge ariko icyo navuga nyine muri ibi bihugu bisanzwe bitwegereye hagiye kuzabaho ubujyutse wenda ikindi no buryo Imana igiye gushyiraho undi muyoboro nanone muri East Africa wo kugira ngo abantu babe abantu bakomeza gusengera umugozi umwe n'amahoro akarushaho kubaho buriya ibintu byose urimo uragenda ubona bigenda bisakuza biraho ntago bigifite igihe kinini ego nicyo navuga ya ndagira ngo nubundi dushimire abantu badukurikiye ariko tunavuge tugiye kwakira inama harya bayita cogam yego iriya nama ivuze iki ku Rwanda urabona iriya nama isobanuye impinduka ibi ni ibintu Imana yagiye ivuga kuri iki gihugu n'amasezerano arimo arasohora kuko buriya nkunze kugenda mbivuga burya iki gihugu cyacu cy'u Rwanda gifite amasezerano akomeye iriya nama rero nayo ni igiye kuba hano ariko nk'impamvu z'ibimenyetso bikomeye by'uko Imana yagiye ivuga ko tuzakira abantu banini bakomeye muri iki gihugu bazajya bava mu isi yose bakaza hano mu Rwanda ntekereza ko rero iriya nama isobanuye ibintu byinshi icya mbere isobanuye inyungu mu bukungu bw'u Rwanda kuko hari ibintu byinshi biza kuko abanyamahanga nimba abantu baguma baza hano ntago baje gusabazanya ubutunzi bwabo baje kwigira ku Rwanda ibintu byinshi kubera u Rwanda Imana yarugize inyenyeri kandi rugomba kuguma ari inyenyeri nubwo ruba rufitiwe ishyari n'abantu byo mpora mbivuga bisanzwe kuko buriya nanjye mba mfite abanzi nk'ubu hari abantu banyanga nawe hari abantu bakwanga badashobora kwishimira iterambere ryawe bashobora kubona ko hari ikintu cyiza cyakubayeho bakaba barwana intambara yo kubiburizamo
rero ubu hari umuntu ushobora gutinyuka kuburizamo cogamo oya nta bira ni ibintu biri confirm ni ibintu biri confirmed ni ibintu byarateguwe kandi byamaze no kwemezwa ni imana ubwayo nayo kandi yabigizemo uruhare ni imana yabigizemo uruhare kuko ntabwo namahirwe mbarako akomeye ku Rwanda cyangwa n'abanyarwanda bazungukamo ibintu byinshi iyo ubireba rero iyo haje amanama nkari yakomeye mu gihugu aba ari uburyo bwiza bwo kugira ngo imana ikomeze ikore ibidasanzwe muri iki gihugu cyacu rero isobanuye iranama isobanuye ko hari igice cy'ubukungu u Rwanda ruzazamukaho mu bukungu hari impinduka zizabaho ndetse no mu gukomeza kumenyekana n'abantu bagakomeza kumenya u Rwanda ko u Rwanda rwakomeje kugira iki imbaraga no kwiyubaka kandi ari Imana ubwayo iri gukomeza kubigiramo iki uruhare kugira ngo irubere maso yego nta badayimoni ubona bashobora kuba bashobora kugira ibintu bahungabanya abo badayimoni twamaze kubica twarasenze muri iyi minsi twafashe ibihe byo gusenga n'ubu kandi turacyakomeje gusenga kubera yuko buriya nkunze kubivuga ntabwo ari amahitamo yacu kuba twaravutse twisanga turi abanyarwanda ni amahitamo y'Imana ni impamvu zikomeye z'Imana rero ni ukuvuga ngo dukwiriye kwikunda kandi dukwiriye gukunda igihugu cyacu kugisabira ibyiza kugira ngo gikomeze kirindwe kuko gifite amahoro kigize amahoro no kuvuga ngo mwe mwese twe twese nyina yo mahoro atugeraho no kuvuga ngo rero nta badayimoni bahari bashobora kubangamira iriya nama kuko Imana ubwayo yarabyemeje yego kuko abo badayimoni ntago bagihari kuri ubu twarabisengeye kuko ba nabwo wenda reka nse naho mbivugaho yagombaga no kuba na mbere urabizi igenda isubikwa buriya rero buriya n'abadayimoni bagendaga barwanya gahunda y'Imana yari iriho ariko ikimenyetso cy'uko abo badayimoni batsinzwe nuko iyo nama igomba kuba kandi ikimenyetso cy'uko ibaye nuko ibaye nta bindi bimenyetso bindi ubwo rero ni ukuvuga ngo nta badayimoni bakigize ute bagihari kuko abarimo babirwanya bamaze gukurwa mu nzira ubu niyo mpamvu igiye kuba iyo umunsi nk'umuhanuzi uhawe ijambo muri cogamo bakavuga ati tugutoye nk'umuhanuzi uhagarariye abandi hari abantu bo ku isi yose nirihe jambo wabwira kibajije umuntu ariko shaka kubaza kuko nkunda ko abahanuzi bakwiriye kuba ubundi ubutatu zaganira ikiganiro umuhanuzi na politique umuhanuzi na politique na politique ndese cyangwa tuvuge ku mukristo na politiki tuvuge ku bukristo na politiki cyangwa guhuzwa ku bukristo n'ubutunzi cyangwa se no kuba cyangwa se umukristo n'umusoro tuzavuga ku bintu byishye kuko mu ntego zacu za zirembo ryera dufitemo icyo twita kwigisha dufite n'ikindi cyo n'indi ntego ya kabiri yo gukuza abantu mu buryo buri sipiritu gukura mu mwuka tugagira n'indi ntego icyo iyo dukunda nyine tubyita ngo ni education ariko nicyo twita wisdom and education ni ukuvuga ngo ni ukwigisha ni ubwenge n'ubumenyi ubwenge ubumenyi n'ubumenyi ku buryo abantu bazamuka bakamenya ibintu tugiramo ibintu bitekerereze yego bigahuzwa kandi abantu bubaha Imana bubaha Imana warabibonye ko habayeho ikibazo muri ibi bihe sipiriye iyo babonye nk'umuntu w'Imana ashobora kuvuga ku bintu bisanzwe biriho biratambuka ku isi bashobora abantu bamwe na bamwe numva abantu bamwe na bamwe bashobora kwibeshya ko kuba umuntu w'Imana utari mwisi utari mwisi ngureba ibintu bihari cyangwa se ugendere kuma Imana ntitubuza kuvuga kubiriho itubuza kwivanga itubuza kwivanga noneho ariko nanone uko kwivanga nabwo ni ibintu nyine byo gusesengura ni ibintu nibyo tuziga niki Eliya yagiye abagira umwami Ahabu yego yaramubwiye ati Ahabu iki gihugu cyari gifite amahirwe kuko kigufite ariko ikibazo cyaje mu gihugu ni ikibazo cy'uko wakinguriye Imana nyinshi z'ibigirwamana atabantu kugeza ubwo bayoba
bayoba ntibashobore gukomeza kumwe nibamenye imana ihabwa amaturo nibamenye imana yubahwa buri muntu wese wagiye azayagiye azarutuntu gutumana ati rero aho kugira ngo imana igomeze kugaye hamagara abo bahanuzi bazo bazaha baze hano tuvugane baze tuvugane none kwemeza imana imwe yo gusengwa mu gihugu ni iyi mu byukuri ntiyari yivanze muri politique yatanze inama muri politique yatanze inama muri politique yes kandi abantu barasobanukirwa ndetse banamenye iby'imbaraga z'imana bamenye ibyo gukomera kw'imana yabanaga nande na Irije ibyo nukuri abantu badukurikiye ku irembo ryera ni turacyarimo dusasa ariko tugiye kuzageza abantu ahantu dushaka ko bagera so icyo nishatse kuvuga rero uyu munsi baguhaye ijambo muri cogamo ikintu cya mbere ari nkanje baba bavuze ati uzaza uvugemo akajambo k'iminota irindwi icya mbere nabashimira ko baje icya kabiri nababwira amasezerano y'u Rwanda yego narubakundisha nkabwira ko rubamo imana mu buryo budasanzwe kandi ikigaragaza ku Rwanda rurimo imana yego ni nabantu barugera amajanja nabantu baruvuga nabi kuko byanze bikunza imana iri satani hatera amabuye ahatera amabuye ibyo nukuri ntatsinda nkabwira ngo ndashimira mwebwe mwese mwavuye mu bihugu byanyu mukaza kuzuza umugambi w'imana mu gihugu cy'u Rwanda ariko tukiraha nanjye ndabaturaho amahirwe akomeye yo gutunga imana muri mwe ndetse ikaba no mu gihugu cyanyu ubwo nabo bahita bavuga mu ndimi